ahubwo mu mujyi wa Kigali ni uwo gusengerwa kuko nimba ari uguhaga nimba ari ibibazo nimba ari inzara jya sinabimenya ahubwo muzashaka umuntu wize urumva uzashaka umuntu wize w'umusirozofe acukumbure arebe ikintu gituma abantu biyahura kuko birababaje ashobora kuba arahari abazimu benshi mu mujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali hari abazimu none se batabaha ko ntarumva ngo inyamagabe hahanutse umuntu ko ntarumva ngo Nyagatare hahanutse umuntu ko ntarumva ngo ku Kibuye hahanutse umuntu ubu urabona atari abazimu ahubwo mugerageze namwe mucukumbure abasenga basenga wa mugani iriya ndwara bayita umurengwe iriya ndwara bayita umurengwe ubundi iriya irikiza nta kuntu umuntu yafata umwanzuro wo kwiyahura adafite umwanzuro wo kurema umuntu hari mu masaha y'igicamunsi kuwa gatandatu w'icyumweru dusoje ubwo umwe mu bakora akazi ko kwikorera imizigo mu gasantere ka Nyabugogo ngo yanywaga inzoga bafata nk'umurengera agafata umwanzuro wo gusimbuka muri etaje yahazwi nko kwa Gandarari isanzwe ikorerwamo business zitandukanye harimo n'utubari ubwo twageragaho uyu musore yarashatse kwiyahurira twasanze urukweto yari yambaye rwaheze muri etaje hejuru rwafashwe mu byuma naho we ngo yamanutse nabi abanza umutwe hasi ashinga ubwamene kubw'amahirwe atabarwa atari yava kuri iyi si ya Rurema bamwe mu baganiriye na BTN TV bashimangira ko uyu musore atari ubwa mbere yarashatse kwiyambura ubuzima ngo ariko ahanini abiterwa no kuba umugore yaramutaye ibyo bafata nk'intandaro zo gushaka kwiyambura ubuzima umunsi ku wundi uvuga ngo bari kuvuga ngo yashwanye n'umugore we kuva kera ngo iyo bimushajije ashaka no kwiyahura no muri gare byigeze kuba ariko ntago byabaye neza yari yanywe n'ubundi ni ibintu abagambiriye kugira ngo yipfire n'ubundi ngo yarapfuye kera kuva na kera kabisa yari yanywe yicaye hari aho hejuru arahantu kayikubita hasi bahita bahamagara ambulance nije kumujyana yari ari hejuru hari arimo kunywa agacupa we yashatse kugira ngo asimbuke ahajye kuri kiriya giti akimanukireho arasimbuka yigezeho ahita ahusha ahita amanuka ahita yikubita hasi yari yanyweye izihe nzoga hari izindi se n'iz'uruganda hariya nta zindi bacuruza ariko ikigaragara cyo yari yashyizemo akantu yaherekara ari kunywera ari hejuru urumva yanywaga twese tumureba urumva rero agiye kwiyahura turavuga se uriya muntu yasinze cya byagenze gute urabona byatewe n'ubusinzi se buriya byashoboka nabyo ariko byashoboka yahereye nka saa saa saba yinywera nyine sinzi nimba yatekereje ko nyine afite ibibazo byinshi ahitamo kugira ngo nyine kawurenge nyine ahite yiyahura urumva ukuntu byagenze rata ndahiro byahereye saa munani ari mu mashyirahamwe ari kunywa ibyuma noneho ageze hano agura akamitsingi kamwe aguze akamitsingi kamwe kagezemo hagati we ahagaze hariya arebye kino giti nimba yumvishe ko agomba gusimbuka agahita afata hariya akamanuka kuko abantu bari bari kumusapotinga nyine bavuga bashaka kumugurira we aravuga ati ngiye reka mbereke ahita amanuka afashe agashami kamwe gahita kavunika njyewe ngiye kubona mbona umuntu ageze hasi n'agakweto kasigaye hari gusa yahereye saa munani uko biri kose ni kwa kundi umuntu anywa inzoga zamukoraga mu mutwe atanariye bigatuma ashaka kwiyahura aba baturage basaba ko ubuyobozi bwakagombye gukaza ingamba z'umutekano cyane cyane mu tubari dukorera mu miturirwa gusa n'izamana z'umuntu nawe ubundi yarapfuye kabisa nawe ubundi nk'umwanzuro twafata nk'abashinzwe umutekano bagakwiriye kudufasha abantu banywa inzoga ku manywa bakababona basinze byibuze bajye bagira ikintu bakora bareba ukuntu babasapotinga kugira ngo batazajya biyahura kuko inshuro nyinshi yenda uretse nk'abantu biyahura babifitemo ubushake ariko n'ubusinzi nabwo butuma nyine wivuroga mu mutwe ngo umugore yaramutaye nicyo kibazo oya umugore kumuta ndahiro nawe ntabwo byatuma umuntu wiyahura we yaramutaye nyine ni umuntu karane hano muri Nyabugogo hariya muri gare ni ibintu abatekereje ni agapfa kwiyahura gusa
kuba yaje gufata umwanzuro wo kuza kunywa inzoga hari hejuru agafata n'umwanzuro wo kuza gusimbuka kugira ngo agane hasi ni ukuvuga yuko n'ibintu yaratekereje yaje kunywa inzoga kugira ngo abone ukuntu yiyahura ahubwo ndahiro n'ugushaka ubuyobozi bukaza bugasaba abantu barinda umutekano bakajya bajya imbere mu maetaje bakajya barasinga umutekano bareba abantu bagiye kwiyahura bakacunga umutekano nayo n'ibintu yari yagambiriye kuba yaje kunywa inzoga hari hejuru agafata umwanzuro wo gusimbuka hariya ni ibintu nyine biba byamujemo amaze nko ariko atabawe bwangu atabaye bwangu niko ngiyaza atabarwa bwangu abapfuye nge ntabwo nari mari patro nge ntabwo nari mari rwose uyu wari usanzwe umuzi uriya mugana nari nsanzwe mubona mu by'ukuri ibintu byo gusimbuka bimenyere bishobora kuba atari no kwiyahura kuko yaza kuba ari uwiyahura yari kujya hejuru asimbutse aturutse muri etaje ya kangahe asimbutse hano muri rimwe dengura n'urukweto rwose murarubona abaturage bose barimo barabibona rwose ni hariya muri rimwe kabisa urabona yari afite gahunda yo kwiyahura ni ugusimbuka bisanzwe ni ingaruka z'ubusinzi ni iki ntabwo ari kwiyahura kuko n'ubundi ati yabikora si ubwa mbere si n'ubwa kabiri ahubwo n'ubwa gatatu ati yabikora ngo yakunda gusimbukiza hano muri gare uyu muntu yaba ari muzima cyangwa hari ikindi kibazo yaba afite ashobora kuba afite ikibazo wenda cyo mu bwonko uburwayi nyine busanzwe bwo mu bwonko nyine bukumva ko ni nko kwihagararaho nyine ati muri make ni nko kwihagararaho kabisa hagarara tuvugane banyita Mugisha Jean Bosco njyewe noneho mujyama yagiye gusimbuka nari nimagaze hano ndi kwihagara nyine nshinze ko nabona akazi ngo nikorere ndi umupineri hano noneho ubwo ngubwo arahagarara ngo agiye gusimbuka noneho umujyama yagiye ahagaze hariya kuri kano gashami asimbutse rurante araswata noneho akimara guswata nyine yahise yikubita hasi ngo pa nyine ubwo nyine polisi nyine abantu bahuriye polisi nayo biraje nyine ubwo ngubwo ni bya bibazo nyine gutyo na gutyo ni gutyo byagenze ubona byatewe n'iki ni ubusinzi ni ukugamirira kwiyahura yasinze nyine ubwo kumva yari amaze kunywa ibiyoga nyine hari hejuru zafure nyine ariyongoza ngo agiye gusimbuka akimara gusimbuka nyine ubwo ngubwo ahushije hasi ngo papa ni bwa buzima ubona hakorwa iki kugira ngo hirindwe aba bantu baza kwiyahurira mu tubari Nyabugogo biriya biba bimenyereye baba barabimenyereye ahubwo ntabwo ari ubwa mbere ni inshuro nyinshi ntabwo ari ubwa mbere bashatse kwiyahura ni inshuro ya gatatu ngwino tubwire uyu mugabo ntabwo ari ubwa mbere yari ashatse kwiyahura ibi ntibi kimwe kandi birimo ndagufasha nambara agapfukamunwa ndagufasha nitwihore Jean Baptiste ebana uyu mugabo ntabwo tuzi icyamubaye cyangwa tuzi ikibazo afite mu mutwe niba ari icupa niba ari iki eba yari inshuro ya gatatu abigerageje bwa mbere ashatse kwiyahurira he bwa kabiri ashatse kwiyamburira he n'ahangaha kuri etaje wikundira n'ahandi etaje bajya bashyira abasekirite bakabanza bagacunga umuntu neza niba ameze neza aho yicaye bakaba bamucunga atarajya kwiyahura bakamuhagarika atamaze bafata umwanzuro wo kwiyahura oya ibi bibonye ute uyu musore usanzwe umuzi aya ntabwo nari muzi ngewe gusa nteye ubwoba ntabwo nari muzi ubonye bigenze gute ngewe nsanze aryamye hariya nyine yituye hasi ntabwo nari nzi ikibazo afite wowe ukora iki ngende umuweyite ubona ikibazo gitera abantu kuza kwiyahurira hano Nyabugogo cyangwa gusimbuka muri aya mataje babiterwa n'iki bo ubona hafatwa izihe ngamba ngo bino byirindwe nyine mbona ari ibibazo baba bafite bya hato na hato bituma badashobora kwihangana ngo bihanganire ibibazo bafite cyangwa ugasanga yanyweye yasinze yabonye nk'amafaranga akanywa agasinda bikamutera nyine gufata icyemezo kidakwiye ukurikiranye
yarabikurikiranye urakoze mu byukuri iyi nkuru ibibabaje kuko nta muntu numwe wakwifuza kwiyahura ahubwo nkuko nawe ujye ubivuga ukunda gukurikirana izi nkuru iyi nkuru irababaje nta muntu numwe itababaje inkunda amahoro hahanutse umuntu mu mujyi kwa makuza hahanutse umuntu ahubwo mu mujyi wa Kigali niho gusengerwa kuko nimba ari uguhaga nimba ari ibibazo nimba ari inzara njye sinabimenya ahubwo muzashaka umuntu wize urumva uzashaka umuntu wize w'umusirozofe acukumbure arebe ikintu gituma abantu biyahura kuko birababaje ashobora kuba hari abazimu benshi mu mujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali hari abazimu none se batabaha ko ntarumva ngo inyamagabe hahanutse umuntu ko ntarumva ngo Nyagatare hahanutse umuntu ko ntarumva ngo ku Kibuye hahanutse umuntu ubu urabona atari abazimu ahubwo mugerageze namwe mucukumbure abasenga basenga wa mugani turashize ubwo twakoraga iyi nkuru uyu musore yari yamaze kujyanwa n'imbangukiragutabara kugira ngo yitabweho n'abaganga ariko abaturage bagasaba ko aramutse avuye kwa muganga hanashakwa inzobere mu by'ubuzima zikaba zamuganiriza ngo kubera ko ibi babifata nk'ihungabana rimurimo BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.